Mbanje kubasuza mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwe muri kureba nkizame buri TV muri kano kanya ndizera ko muri mu mpande zitandukanye muri amahoro ni muri ya gahunda yo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu n'ibindi ahangaha nkababiro muranga mugiye mufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibyo uyu munsi rero tugarukanye inzu ya etage iri mu karere ka Gasabo murenge n'uwa Rusororo akagari ko nakanyagahinga kuri wowe utahazi ni hafi n'ingoro ya FPL iri ahantu heza muri karitsiye nziza noneho haruguru y'umuhanda noneho ibukishijwe ibikoresho byiza ibikoresho biramba nk'uko nawe ukomeza kugenda ubibona muri iyi video iyi nzu bakishije amatafari ahiye noneho n'imivangira sima ni myiza noneho ikaba iri mu kibanza kinini gifite metero kare 380 urumva ni kibanza kinini cyisanzuye nk'uko ugiye ukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video Inzu rero ifite ibyumba bine byo kuraramo ikagira salo na salamanje ikagira cuisine ikagira stoke ikagira douche na toilette eshatu imbere mu nzu noneho inyuma mu gikari igasagwa n'ikindi kibanza wakubakamo nindi nzu waba ushaka ahantu rero hari kugurishwa miliyoni 70 z'amafaranga y'u Rwanda uraduhamagara kuri 0788554415 iyi nimero ibonekane kuri WhatsApp waduhamagara cyangwa se ukatwandikira tukaguha n'ubundi busobanuro burenze ubwo ubonye cyangwa se wumvise muri iyi video kuri we rero uje kuri nkizame Bre TV ari ubwa mbere kawa wishimiye ibyo dukora natwe twishimiye kubana nawe noneho ntutambuke udakoze subscribe ikuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mukone bishya tugufitiye tukimara kubishyiraho uwo mwanya dukorera mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali mu nkengero zawo ndetse no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwawe iyi nzu ikinibura irabura kuba wakinga noneho ugashyiramo parafo ugakora n'andi masuku kugira ngo ibe ari inzu ikwiriye cyangwa se igeze ku kigero wakwishimira guturamo icyo nakubwira cyo iyi ni inzu yubatswe atari inzu iteganywa kugurishwa ariko bibaye ngombwa ko ishyirwa ku isoko kugira ngo hakorwe ibindi yaritondewe yubatswe n'umuntu ushaka kwituramo ariko kubwe impamvu bibaye ngombwa ko ijya ku isoko kugira ngo hakorwe n'ibindi gahunda ze zikomeza kugenda neza ahari ku ruhande rw'inyuma ahagana inyuma mu gikari ni inzu iteguye neza kabisa ikindi nakubwira nuko ari inzu iri muri karitsiye nziza karitsiye isobanutse karitsiye buri wese yakwishimira guturamo irabura amasuku makeya ikaba ari inzu wahita uturamo wowe n'umuryango wawe Kuri wowe rero ufite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi tukugira amasambu agera hano heza atandukanye. Ahari ku ruhande rumwe rw'iburyo tuzamuka ahari ahangaha akaba ariho haba parikingi no turi kwerekeza inyuma ariho dusanga ikibanza sagura wakubakamo n'andi mazu. Byaterwa mbega n'inzu wabo ushaka kubaka ya anegisi. Kuko hari isanzuye wakubaka anegisi ibyumba bibiri runaka ubundi gahunda zawe zikomeza kugenda neza iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 70 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri iyo nimero ubundi tukogeze aho iherereye ibindi nayo yirebere ariko icyo nakubwira cyo iyi ni inyubako ahangaha ni ahantu uzishimira gutura aba ni bamwe mu baturanyi bawe rero kuri wowe wishimye ugiye kuhagura urabona ko uzabutuye muri karitsiye nziza karitsiye iri mu mahitamo meza karitsiye nziza kabisa abo se n'abaturanyi bawe nk'uko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana ahantu heza bareketse nziza bikorwa remezo byose birahari amazi umuriro imihanda amavuriro n'ibindi bikorwa remezo bitandukanye murakoze mukomeze kugira ibihe byiza